Muri kumwe na Pastor Amon Rugera Inyange mu kiganiro kivuga ngo turi hafi kugera iwacu. Dusenge. Nyagasani tugushimiye kudukunda kandi kwaduteguriye aho tuzaba mu bwami bwawe. Ubu turi abagenzi bajya aho twateguriwe. Uturinde gutonganira mu nzira. Kandi n'igihe duteshutse tukanduranya n'abandi, ujye uduha kwisubiraho no kubabarirana ku bwa Yesu Umukiza wacu. Murinzi we menyesha igihe, Mesi wacu ni mu ntero, ati joro ryijimye cyane ariko buracya. Nukarire gumyo gende nurorere kwiringira kugeza igihe uzasohora mu musuho. Igihe Yosefu yari amaze kubabarira bene se, bamaze no kwibwirana nk'uko tubisoma mu gitabo cy'Itangiriro 45, yabasezeyeho amaze kubabwira amagambo meza. Mu mwaka wa 24 w'icyo gice haravuga ngo, nuko asezerera bene se bagenda babwiye ati, mwirinde ntimutonganire mu nzira. Gutonganira mu nzira si byiza. Iyo abantu batonganye haba n'igihe barwana, kandi iyo abantu barwanye haba n'iyo bicana, ugasanga hari igihe bashirira mu nzira. Ngicyo cyatumye Yosefu yihanangiriza bene se, ababwira ariya magambo ngo mwirinde mudatonganira mu nzira. Natwe abategereje ko Yesu agaruka akatujyana iwacu, dusa n'abari mu rugendo. Urugendo rero rurarushya. Rimwe na rimwe haba igihe bisa n'aho inzira iba ndende, abantu bagatangira kwanduranya no gutongana. Iyo cyatumye Yosefu yihanangiriza bene se ngo be kuzatonganira mu nzira. Natwe turi mu rugendo rwo kujya muri Kanani yo mu ijuru. Tumeze nk'igihe Abisirayeli bavaga mu Misiri bajya Kanani. Umuntu uteze amatwi iki kiganiro, wabyemera utabyemera, turi mu rugendo. Hari umuntu wigeze kuririmba ati, turi mu rugendo turihuta. Hariho abarutangiye bazarurangiza n'abazagwa mu nzira. Nk'uko yakomeje avuga muri iyo ndirimbo, yavuze yuko abazarurangiza ari abihangana nubwo bababazwa. Kandi yavuze ko abazagwa mu nzira ari abanga kugenda mu mucyo bakagenda mu mwijima. Abagenda mu mwijima bararindagira bakagwa. Dushimira Imana ijambo ryayo ritumurikira, rinatwihanangiriza ngo twirinde gutonganira mu nzira. Wakwibaza igihe urwo rugendo turimo ruzarangirira. Umuntu umwe wavuze iby'urwo rugendo hari ashimishije, yavuze agira ati, aho twagenze niho hanini. Imwe mu ndirimbo zo guhimbaza Imana ibaza niba iwacu ari bugufi cyangwa niba ari imuhero. Imuhero ni kure cyane cyangwa iyo bigwa. Umwanditsi w'iyo ndirimbo yafatiye ku magambo aboneka muri Yesaya 21, 11-12, ahavuga ngo, wa murinzi we, ijoro rigeze he? Umurinzi arasubiza ati, bugiye gucya kandi bwongere bwire. Nimushaka kubaza mubaze, nimuhindukire muze. Amateka y'iyi ndirimbo ya gatanu ngiye kubabwira aboneka mu mugereka w'indirimbo z'abadivayinisiti munsi wa 7 z'Icyongereza, ku rupapuro rwa 437. Iyi ndirimbo nziza yanditswe n'uwitwa Annie Rebecca Smith, yanditse mu mwaka w'1853. Indirimbo yabonetse bwa mbere mu kanyamakuru Urwibutso n'Integuza,
ariko bita Review and Herald kandi twa kuri 29 z'ukwezi kwa 11 mwaka wa 1853. Mu cyongereza iyo ndirimbo bayise Imuhira ni kure kungana iki. Ayo magambo aboneka neza mu gice cya kane cy'iyo ndirimbo y'Ikinyarwanda. Mu ndirimbo z'Icyongereza z'Abadivantisiti igice cya kane kitangira kivuga ngo ntabwo turi kure y'iwacu. Icyo gice ni nkaho kivuga kiti turi hafi kugera imuhira. Iyo ndirimbo ivuga iby'umugenzi wabasaga aho urugendo rugeze. Mu gice cya mbere yabanje kubaza umurinzi. Mu gice cya kabiri abaza umusirikare cyangwa wari ku rugamba rwana. Mu gice cya gatatu abaza ibimenyetso byo kwijuru n'ibyo kwisi. Mu gice cya kane abaza uwavugiwemo n'Imana. Kuko nabivuze haruguru, uwanditse indirimbo ni Annie Smith. Yari umukobwa w'ikinege wa Samuel Smith na nyina yitwaga Rebecca Spaulding Smith. Annie yavukiye mu burengerazuba bwa New Hampshire ku itariki ya 16 kwa gatatu 1828, aho ni muri Amerika. Annie yagiye mu itorero ry'Abatista mu mwaka wa 1838. Yabaye umuyoboke wa William Miller, ariko nyuma ya wa mabaro wo mu mwaka wa 1844 inyigisho zogoroka kwa Kristo ntizari zikimushimishije. Yakurikiye amashuri yiga iby'uburezi, hanyuma aza kwiga iby'ubuhanga mu byo gushushanya no gusiga amarangi. Mu mwaka wa 1851 we arahitwa Massachusetts yabonye urwandiko rwa nyina rumurarikira kujya mu biterane byaberaga ahitwa Somerville muri kilometero nk'eshatu uvuye iwabo. Ibyo biterane byari biyobowe n'uwitwa Joseph Bates. Annie yiyemeje kujyayo ariko agira ngo ashimishe nyina gusa. Ijoro ribanziriza uwo munsi yarose agera mu materaniro yakererewe, yicara hafi y'umuryango atega amatwi ikibwirizwa cyavugaga iby'iminsi 300 yo muri Danyeli 8:14. Ku gicamunsi cy'uwo munsi amateraniro yabagaho, Annie yatangira urugendo ku gihe cyiza ariko aza kuyoba, maze inzozi ze zirasohora biba nk'uko yabirose koko agiraho yatinze. Umubwiriza Joseph Bates nawe yari yarose muri iryo joro. Mu nzozi ze yabonye umukobwa aza mu rusengero yakererewe yiyicarira ku muryango. Izo nzozi ze nazo yazibonye uko yazirose. Bates yari umuntu ukomeza isabato. Mu byumweru bitatu aya materano yamaze, Annie yari amaze kwiyemeza kwifatanya n'Abadiventisiti bakomeza isabato. Kuva ubwo impano ze zo kwandika ibisigo yazikoresheje akorera itorero yandika mu kinyamakuru Urwibutso Integuza. Ibyo yanditse mbere byagaragariye mu kanyamakuru kiswe Witinya wa Mukumbi Mutowe. Ako kanyamakuru kasohotse ku itariki ya 16 kwezi kwa 9 mwaka wa 1851. Ibyo byatumye mu mwaka wa 1852 bamuhamagarira gufatanya n'abandi gukora mu icapiro rya Saratoga Spring aho hari muri New York. Yabanje kwanga kuko yari afite ingorane y'amaso atareba neza, ariko bakomeje kumuhata aremera. Nyuma bwa burwayi bw'amaso baje kumusabira arabukira. Yajyaga akora umurimo wo gusoma asuzuma izo banditse, nyuma aza kuba wungirije umukuru w'icapiro. Ndetse byageze ubwo yanga umurimo wo kwigisha wari ufite igihembo kinini, yiyemeza gukomeza gukora muri iryo capiro ry'itorero. Nyuma Annie yaje kurwara indwara y'igituntu aza kugwa ahitwa Wilton, New Hampshire ku itariki ya 26 y'ukwezi kwa 7
mwaka w'igihumbi na magana munani na mirongo itanu n'itanu, amaze imyaka 27 y'ubukuru. Ubwo yari amaze gukorera itorero imyaka 4 gusa. Muri icyo gihe kigufi, Ani yanditse indirimbo nyinshi zakomeje abizera ba mbere bo mu itorero ry'Abadiventisti umunsi wa karindwi. Mu gitabo cye Iwacu hano ku isi n'Iwacu ho mu ijuru, yanditse mu mwaka apfamo w'igihumbi na magana munani na mirongo itanu n'itanu, harimo indirimbo 25 n'ibisigo byinshi. Ibindi bisigo 16 byasohowe amaze gupfa. Kandi Ani niwe wanditse indirimbo ya 441 n'iya 447 zo mu gitabo cy'indirimbo z'Abadiventisti umunsi wa karindwi z'Icyongereza. Iyi ndirimbo rero Mbese Iwacu ni bugufi igaragaza ko turi abagenzi bava iwacu ho kuri iyi si tujya iwacu ho mu ijuru. Tugaruze ku magambo ya Yosefu, ubwo turi abagenzi tujye twirinda gutonganira mu nzira, turi hafi kugera iwacu. Ibirushya byo muri uru rugendo ntibikwiriye kuturangaza ngo duhugire mu byo kwibaza abatugirira nabi no kubarwara inzika. Yosefu ati mwirinde ntimutonganire mu nzira. N'abigeze kugira ingorane zo kugira aho batonganira mu nzira, iki ni igihe cyo kwihana no kubabarira abaduhemukira. Wanditse igitabo Gira Imana ya mbere, ariyo mu Cyongereza bita Make God First, yafatiye kuri ariya magambo Yosefu yabwiye bene se, aravuga ati kugwa kubi ni ugutonganira mu nzira, kuko bikomeye kwemera ikibi wakoze ngo wongere uvuge rumwe n'abari inshuti zawe. Kubwo kwirinda kugwa kubi, Yosefu yahaye bene se inama yo kwirinda gutonganira mu nzira. Yosefu yari yarababariye bene se, bityo ashaka no kubifuriza umutima wo guhora babarirana. Nimwumve igitekerezo cyiza nasomye ibyo byakuwe mu gitabo cyitwa Gukurira mu Bwenge, Growing in Wisdom, cyanditswe na Idali Vonk. Icyo gitekerezo giteye gitya. Hariho umuryango wari ugizwe n'abana 5: Filipo, Roger, Louis, Gertrude na Elina. Igihe se w'abo bana wari ugeze mu zabukuru yari amaze gupfa, Filipo wari imfura ye yafashe amafaranga yose uwo muryango wari ufite arigendera. Nta nubwo Filipo yigeze asezera ku bavandimwe be. Hashize igihe atabavugisha, batazi n'aho aherereye, bibwira ko abasha kuba yarapfuje ubusa ayo mafaranga. Nubwo igihe kimwe ku munsi wa Noheli, buri muvandimwe wese abona karite yoherejwe na Filipo. Ntibigeze bashobora kumusubiza ngo amwandikire, kuko atari yashyize muri iyo karita aderese yaho abarizwa. Byatumye bavugana bati umenya atangiye gukomererwa, ubwo atangiye kudushakaho ubucuti kandi azi uko yatugenje. Umenya bidatinze azatangira kutwifashishaho. Wakwibaza uko bumvaga bamerewe kubera ibyo Filipo yabakoreye. Ariko hanyuma umwe muri bo w'umuhererezi Elina yaje kubabwira ati jyewe nzamufasha uko nshoboye kose, uko byamera kose ni musaza wanjye. Hanyuma Roger na Gertrude ndetse na Louis nabo baravuga bati natwe tuzamufasha. Kuva ubwo bafunguye konte ya Filipo muri banki, bakajya bashyiraho amafaranga yo kuzamufasha. Indi myaka 5 ibirashize. Buri mwaka yohererezaga buri muvandimwe we karite yo kumwifuriza Noheli nziza, ariko ntashyireho aderese ye. Nuko hanyuma ijoro rimwe Louis yumva umuntu akomanze ku rugi rw'inzu ye, afunguye asanga ari Filipo. Louis atangira kumusobanurira ati ubaye hari icyo ukeneye, twafunguye konte yawe. Filipo ahita amutwama ati oya oya, ahubwo
nzanywe no kubasaba imbabazi. Mbega ukuntu ndabahemukiye. Yarakomeje arambwira ati, igihe kimwe nijoro ubwo nari maze kumara ya mafaranga, nawe ubuze ahantu nakwikinga imbeho hatambaza amafaranga, maze mpitamo kwigira mu rusengero. Ngeze mu rusengero ntacyo nibuka kindi numviyemo, uretse ko numvise basubira mu magambo inshuro nyinshi ngo ihane, ihane. Filipo yarakomeje arambwira ati, ubwo maze kumva ayo magambo nasubiye mu cyumba ndyamye nanirwa gusinzira. Nahise niyemeza gushaka amafaranga yo kwishyura iby'abandi n'ibye byose. Byantwaye igihe kirekire kubona ayo mafaranga, ariko hanyuma nagize Imana ndayabona ngaya ndayazanye. Nuko aba ayavanye mu mufuka we, aha buri muvandimwe umugabane yamugombaga. Wakwibaza ukuntu bose banezerewe, ubwo mubona waruje abandi kunezerwa arinde. Ibisubizo byaba byinshi. Uramutse wimenyereje kugira umutima utakurega ikibi kandi ugahorana umutima wuzuye impuhwe n'imbabazi, ntiwahagarika umutima no kugira uwo mutonganira mu nzira. Erega intambara ntirarangira. Ani yakomeje mu gice cya kabiri cy'iyo ndirimbo avuga ati, murwanyi we tyo mbwira. Asubiza yitonze ati, intambara igiye gushira, guma ku rugamba, wibabara ihangane, wireke imirimo yawe, kuko tuzabona ibihembo tumaze gutsinda. Ubaye waragorewe mu rugendo rurerure ugatonganira mu nzira na mugenzi wawe, ukaba ukimurwaye inzika, gira umwete wihane, maduce bugufi wikiranure nawe. Niba hari uwo watwariye ibye, kora uko ushoboye nubwo byakurushya nk'uko byaruhije Filipo, ariko ngo aho umuntu ashaka kunyura ahabona inzira. Imana izagufasha usangire umunezero n'abavandimwe bawe, ndetse ga no kubabazwa n'uwaguhemukiye ugahora umugaya. Sibyo, hari igihe wahemutse akurusha kuvunika. Igihe rero wanga kumubabarira ugakomeza kumugaya, uba wihemukira ukamufasha imvune, ndetse ahubwo ukamusha kuvunika. Kuko hari uwavuze ati, umugayo uvuna ugaya naho ugawa yigaramiye. Icyampa ngo tugire umutima mwiza nk'aba bavandimwe ba Filipo, baramubabariye bagira amahoro. Aho guhora bamurwaye inzika, bafunguye konte ye ngo igihe yagarukira abasaba ubufasha babone icyo bamuha. Bari abana beza. Mbese bana b'Imana, muteze amatwi ikiganiro. Twamaze kubabarira ba Filipo baduhemukiye, hari icyo dukora cyo kubafasha baramutse badusanze hari icyo bakeneye? Byongeye kandi nta gihe dusigaranye cyo kwigizayo igihe cyo kwiyunga n'Imana na bagenzi bacu. Iyo urebye ibaho ku isi muri iki gihe, ubona iyi si ishaje idushuka. Mbese ibi bimenyetso byose biboneka buri gihe ntacyo bikubwira? Ani yakomeje mu gice cya gatatu atubwira kubaza ibyaremwe agira ati, ndacyabaza ibyaremwe byose binsubiza bitya biti, iyi si igiye guhanguka haze indi idashira. Ntukarire, ibimenyetso byerekana aho tugeze, kandi ibintu byose byaremwe biritega impanda. Bavandimwe, aho gukomeza gutonganira mu nzira, mutyo dusaba Imana imbaraga yo kwibuka ko turi hafi kugera iwacu. Twe kurangazwa n'ibibazo duhura nabyo muri iki gihe no muri uru rugendo. Twe kugira umwenda w'umuntu wese, n'uwaba yaraduhemukiye aho kumurwara inzika, tugira umutima wo kumubabarira no kwifuza icyamufasha, kikaba nka ya konte yo kumunganira yabaye ingirakamaro kuri ba bavandimwe ba Filipo bamufunguriye konte. Naho ubundi turi hafi kugera iwacu. Imuhiro, muri bugufi.
rwe mumitima duhumure ko tuzakira dushira gahinda nukarime tuzabana amakuba zabashize ntabwo tuzabura amahoro mu rugo rwa data. Mureke dusenge Imana. Data mwiza, tugushimiye ko hasigaye igihe gito tukagera iwacu. Turinde guhora dutongamira mu nzira, kandi tubabarire ibibi byagiye bitubonekaho. Udushoboze no gusaba imbabazi abo twahemukiye, no kuriha ibyo twangije nk'uko Filipo yabigenje. Kandi Data mwiza, utubashishe kubabarira abaduhemukiye, nubwo baba bataradusaba imbabazi, kuko ari byo bikwiriye abana bawe. Kubwa Yesu, watubereye urugero rwiza.